Urarya mayonnaise, margarine ku mugati, inkoko ukayisomeza ifi, bwacya mu gitondo ukikoza kuri interinete, bati mu gitondo ndafata Kigali. Sigaho sha, jya ureka ubukunguzi, shaka views wibonera ibirayi. Inkotanyi n'ubu ziracanye ku maso, Inkotanyi ni ukuri ziri tayari. Guys, ntabwo nzi kuririmba ubusanzwe, ariko iyi ndirimbo, oh my God, igende mbwirire ba bantu bose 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 birirwa bivugishwa u Rwanda, u Rwanda, u Rwanda. Harya ngo muzakuraho Kagame binyuze mu zihe nzira? Iyo demokarasi se, y'amajyambere se, iyo umunwa wanyu se kuri social media niko? Sigaho sha, jya ureka ubukunguzi, shaka views wibonera ibirayi. Inkotanyi ziri maso, zarabyaye. Harya ngo bazatera Kigali banyuze mu Kirundo? Oh my God. You guys, you are not serious. Shaka views wibonera ibirayi. Inkotanyi, ntabwo muzi u Rwanda, nta makuru mufite ku Rwanda, niyo mpamvu muza mwirirwa hano muvuga nonsense.